Uchiri mvuga fata wabare, ukawa barira na wachene. Uchisha mvuga kujeze vote, ukarangwa nichinya ufura. Divarize, bonita bomba machu, divina bomba machu, divina. Nabanduta pangu ya mboko, anyongu ni mubikore. Uwawa nondete na busomba, hawa kugari mkakonga nyitse. Tukonje kwa suhuza, kani tubifuriza amahoro y'Imana. Turabifuriza ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuganira na Madamu Nadine Kansinge. Madamu Nadine Kansinge, mwiriwe turabasuhuje. Mwiriwe nanjye ndabashuhuje kandi shuje n'abari kutwumva ndetse n'abazumva iki kiganiro. Bifuriza ibyiza byose by'Imana. Murakoze. Murakoze cyane. Hari hashize igihe tudafite amahirwe yo kongera kubabona kuri Boneri TV, ariko ubwo twongeye kubabona turagira ngo tumudukire muri make tusigaye muri no minsi twabonaga amakuru atambuka ariko cyane cyane n'ubushize mwari mwatubwiye ko muzajya kwiyamamaza mu 2024 igihe twajyanaga ikiganiro. Ndagira ngo mbabaze uyu munsi imyiteguro yanyu igeze hehe, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane. Ni ingenzi ko turimo iminsi iragenda iba mikeya, turiteguye, turi ready, nta gisigaye muri rwinshi. Igisigaye navuga ko nta byinshi twavuga ku bisigaye, ahubwo icyo tuvuga ni uko ubusigaye ari ugusesekara mu gihugu, tugatangira processes zo kuwandikisha ishyaka ryacu. Twifuza ko guverinoma y'u Rwanda yakumva ko ari ngombwa cyane cyane muri bino bihe tugezemo, gufungura urubuga rwa politike abantu bakisanzura mu bitekerezo, kuko ibitekerezo bimwe gusa ntago byubaka igihugu, ahubwo birangira bigisenye, bishyize umwiryane mu banyagihugu, ndetse bubujije abafite ibitekerezo byiza byo kubaka kuba babikoresha kugira ngo twese bitugirire inyungu. Murakoze cyane. Ariko tukiri kuri icyo kibazo cyo kuba mushaka kujya kwiyamamaza, turibuka ko mu gihe cyashize n'ubundi mwafashe umuhanda muragenda, ntabwo mwagize amahirwe kugera mu gihugu. Icyo gihe ndatekereza ko mwari mujyanye na Padiri Thomas Nahimana, babagaruriye mu nzira, ntabwo batumye indege igera mu Rwanda. Ubu mufite amahirwe ki ashobora kubwira Abanyarwanda ko hari muzabasha kugera mu gihugu bakabemerera? Amahirwe turayafite nkuko twari tuyafite ubushize. Twebwe icy'ingenzi, message ya mbere tugomba gupasa mu Banyarwanda ni uko amatora ari uburenganzira bwa buri Munyarwanda wese, kwa kuyagiramo uruhare, kwaba mu kwiyamamaza, kwaba no mu gutora, kandi ko abantu bagomba guharanira ko urubuga rwa politike rufunguka, tugakora impinduka, cyangwa tugakora politike zigendera mu bintu by'amahoro, ari nazo zihubwisanzure, zikana abantu amahoro, tukava mu bintu by'intambara, tukava mu bintu byo kubaho mu bintu bya cyami turamya abantu, tukajya muri faze yo kwiyemansipa niko bivuga mu Kinyarwanda. Abantu bakumva ko nta muntu uri kamara, ko abantu bose bashoboye babishatse babikora, kandi ko u Rwanda ruzaba rwiza, ruzaba nyabagendwa ku Banyarwanda bose, ibibazo byose bihari bigashoboka, hatagombye kubaho ngo turwane, igihe Abanyarwanda bazaba bashobora kwitorera umuyobozi mu buryo bwa demokarasi, yabyananirana bakafite na bwa bubasha, bakisubiza bwa bubasha bwo kuba bamuvanaho mu matora. Niho honyine amahoro azaba nituze bizaba mu Banyarwanda, ntago bizava mu ntambara, bizava
muri demokarasi mu buryo bwa demokarasi. Ndongera ngarukiye kuri kino kibazo mvuga nti bwa mbere madamu Victoire Ingabire yagiye mu gihugu nk'umudamu agiye kwiyamamaza uko byamugendekeye twese twarabibonye mwebwe nta mpungenge mufite ko ibyamubayeho bishobora kubageraho. Politike ni politike, politike ni no guhozaho, politike ni uguhararira ku bitekerezo by'umuntu bitekerezo byawe bijya imbere, kuko ibyo bitekerezo ukereka abanyagihugu ko ibyo bitekerezo byawe ari byo byiza, kandi ko babiramutse baguteye inkunga ibyo bitekerezo byawe ari byo byabagiriramo akamaro, byabagirira akamaro. Ni ukuvuga ngo Victoire Ingabire yagize parikuru ye, aracyari ku rugamba, akomeje kubwira abanyagihugu ibitekerezo bye no gucengeza amatwara. Twebwe twese nibyo turi gukora, malgré ko urubuga rwa politike rufunze, ntabwo twashyize amaboko mu mufuka tuvuga ngo ntabwo dukora politike. Ni urugendo yakoze rwe, hari n'abandi bakoze urundi rugendo, hari abishwe, hari abazavuka ejo, hari twebwe duhatana no kuvuga ngo dufite koze, dufite icyo duharanira, kandi twumva ko icy'ingenzi ari uko buri muntu wese muri twebwe aharanira ko inyungu za buri munyarwanda wese hamwe twese hamwe zatera imbere. Naho ibibazo dushobora guhura nabo, nta munyapolitiki wajya muri politiki ngo yibwire ko bizaba amahiye, nta kibazo azahura nacyo. Umuntu agomba kujya byitegura kandi akumva ko icy'ingenzi ari igitekerezo afite, atari ibimubuza kukigeraho. Murakoze cyane Madamu Kansinge kuri ibyo bitekerezo. Tugarutse ku bijyanye no kwiyamamaza, ishyaka ryanyu ryarateranye ubushize, noneho risohora itangazo rigenewe, ndatekereza ko ryari rigenewe abanyarwanda muri rusange. Iri tangazo mwasohoye mwashakaga kuvuga iki muri make, Madamu Nadine Kansinge? Uri kuvuga ushobora gusoma titre tukayireba? Ntago reka ndebe ko nongera. Yes. Itangazo ryasohotse ejo nimugoroba ku batuye ku mugabane wa Amerika, rikaba itangazo mu by'ukuri ryo gushyira umucyo muri politiki yacu. Ni itangazo ryo kumenyesha abanyagihugu yuko gushimangira umukandida w'ishyaka ishema ry'u Rwanda nuwuhe. Akaba ari njyewe bahisemo, Nadine Claire Kasinge, byekaba byaremejwe na kongere yo muri 2021. Akaba ntacyahindutse, kwari ugushimangira. Ibyo iyi baruwa mu by'umwihariko ikaba yakozwe kugira ngo irusheho gushyira umucyo bitewe na kandidatire yasohotse mu zanyuma zasohotse za Thomas Nahimana. Mu by'ukuri wari usanzwe ari umuyoboke w'ishyaka ishema ry'u Rwanda, akaba uretse no kuba ari umuyoboke akaba ari membre fondateur, akaba ari mu bantu 12 bashinze ishyaka ishema ry'u Rwanda, ariko akaba yarariyoboye imyaka 5, ndetse akaba yarabaye nawe umukandida mu matora ashize. Akaba mu minsi ishize ari perezida, akaba yarabaye perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Kuba rero Padiri Nahimana nawe yashyizeho kandidature ye, byabaye ngombwa kwishyaka ishema ko ryishimangira ko umukandida wayo ari njyewe atari Padiri Nahimana. Ibyo kubera ko Padiri Nahimana mu by'ukuri ntabwo yigeze ava mu ishyaka ishema ry'u Rwanda, kuko mu mategeko y'ishyaka ishema ry'u Rwanda ntabwo membre fondateur ntabwo bashobora kwirukanwa, ahubwo bashobora gushyirwa mu bihano bitewe baramutse bakoze ibintu bitajyanye n'ishyaka, keretse abo bantu ku giti cyabo biyirukanye mu ishyaka bakarivamo. Icyo gihe batanga ibaruwa bakavuga ko basezeye mu ishyaka bakagenda. Nubwo bwose Padiri Nahimana yari amaze igihe kitari gitoya atagaragara mu bikorwa by'ishyaka ishema ry'u Rwanda,
akaba harabayeho kuba wenda hari ibintu bitakozwe mu buryo wenda we yishimiye akahitamo kwigendera akaba yarahamagajwe mu na komite disiplinaire zimwe na zimwe bakabiganiraho hakagira amabaruwa amwandikirwa ariko nk'umurwanashyaka w'ishyaka ishema ry'u Rwanda ntabwo yari yarigeze ntabwo yigeze atwandikira tubwira ko asezeye kandi n'ishyaka ishema ntabwo mu mategeko yabo ntabwo uryo ashobora kumusezerera kuba rero we yidekaraye nk'umukandida ntabwo nzi niba ari ishyaka cyangwa se niba ari ku giti cye wenda we yazabitubwira ariko kuri bawe yabikoze ni icyerekana ko atakiri mu ishyaka ishema ry'u Rwanda kubera ko ishyaka ishema ry'u Rwanda rero ryatanze umukandida wayo ibyo rero kubera ko ari cyabaye automatisme ni nk'aho yasezeye mu ishyaka ishema ry'u Rwanda kuko atemera ibyo ibyavuye mu myanzuro y'inzego z'ishyaka ishema ry'u Rwanda aho rero niho twebwe twahisemo guhita dutanga umucyo tukerekana ko uko ibintu bimeze ko umukandida w'ishyaka ishema ry'u Rwanda n'uyu hato abantu batavuga ati umuntu yiyamamaje kandi nawe akiri mu ishyaka ryanyu namwe mwakaba mwatanze umukandida ese ishyaka ryatanze abakandida babiri byabaye ngombwa gutanga umucyo kandi byazi igihe nibaza murakoze murakoze cyane mu by'ukuri abantu benshi bakunda kudasobanukirwa ko iyo bavuze bati Padiri Thomas Nahimana ari mu bashinze ishyaka ishema ry'u Rwanda akaba na perezida wa guverinoma ikora mu buhungiro ejo bundi mutangazo ryasohotse numva bavuga ko aziyamamaza ariko bavuga bati ni perezida wa guverinoma ikora mu buhungiro ubwo imikoranire ya guverinoma ikorera mu buhungiro n'ishyaka ishema ry'u Rwanda ese umuntu yayisobanura ate kugira ngo abanyarwanda babashe kumva kuko n'ubundi na FPR ku butegetsi ikagira n'umukandida umukandida wabo ubwo rero kugira ngo noneho bakagirana guverinoma ariko iyo guverinoma nyine uko ikora ubwo abantu bose barabibona niho tukibaza niba ese namwe ni mw'ubwo buryo guverinoma ikora ukwayo ishyaka rikora ukwaryo bimeze bite imikoranire ya guverinoma ikora mu buhungiro n'ishyaka ishema ry'u Rwanda mbere yuko ngusobanura imikoranire ya guverinoma ikora mu buhungiro n'ishyaka ishema ry'u Rwanda nagira ngo nibutse ko nyine kubijyanye na guverinoma ikorera mu buhungiro nabyo byabaye mu bintu bituma twebwe duhita dutanga iri tangazo kuba ko ntago kugira ngo dusobanukirwe neza Thomas Nahimana niba ari umukandida ku giti cye nk'umuntu ugenda cyangwa se niba iyo guverinoma kuko birumvikana ko ntago guverinoma ijya kwiyamamaza mu yindi guverinoma niba tugiye mu matora na matora azategurwa turifuza ko ibintu byagenda mu mahoro justement ko amatora yategurwa n'abazayategura n'abari mu gihugu n'abari muri guverinoma yo mu gihugu ntago wafata guverinoma imwe ngo ujye kwiyamamaza mu yindi guverinoma ntago bishoboka ubwo rero twe twavuze tuti ese aziyamamaza ku giti cye cyangwa se aziyamamaza nka guverinoma igiye kubirinda ishyaka ntago twumvaga ibya byuko muri pratiquement ntago bishoboka ko perezida w'ishyaka ntabwo perezida wa guverinoma ajya kwiyamamaza mu yindi guverinoma ibyo ngibyo numvaga ari ibintu twumvaga ari ibintu bidashoboka ubwo wenda twe twakoze umucyo ku giti cyacu nawe wenda yakora azamubyaza bikunze azakora umucyo ku ruhande rwe avuge niba Grex ba ishyaka cyangwa se we ari umukandida wigenga kuko nabyo bibaho ubwo abantu babimenye kugurumva niba agiye kwiyamamaza hari igihe dushobora gusanga muri finali wenda turi babiri njyewe nawe duhanganye ubwo urumva ntago ari ibintu biba hagomba kuba hari umucyo kuva bigitangira ku bijyanye n'imikoranire y'ishyaka ishema ry'u Rwanda rero na Grex ntabwo imikoranire navuga ko yari igihari kuva umuyobozi wa Grex ataki participa navuga mu manama y'ishyaka ishema mu bikorwa by'ishyaka ishema ry'u Rwanda hari twagerageje imikoranire ku bishyaka ryashingwa kuva guverinoma yashingwa nanjye ubwanjye nayindimo ndi mu bantu bagize bakoze igitekerezo cyo gushinga guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro
turayishinga ariko uko byagiye bigenda ntago afite uko twayifuzaga efe yagombaga kugira ntago ariko byo ntago ariko byagenze ko iyo ndibaza ko twashinze yo guverinoma tuvuye Nairobi nyine mukwiye mu gushaka kujya kwiyamamaza mu Rwanda bikatwangira hariya twagize solidarité mboneyo no gushimira abantu bo mu opposition bose twagize solidarité idasanzwe y'abantu bo mu opposition abantu b'ingeri zose ni mu gushinga rero mu gitekerezo cya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro cyari kugira ngo nyine tubonereho tubyaze umusaruro iyo solidarité tube twashinga inavuga ikintu kimeze nk'ihuriro amashyaka yose akoreramo cyangwa yegizerisamo politike yayo twige twitoze kuba abademokrate ariko uko byagiye bigenda ntabwo ariko ibintu byagiye bigenda uko twabyifuzaga cyane cyane ariko ku bijyanye n'ishyaka ishema ry'u Rwanda kubera ko twe twari turirimo turi benshi byatumaga ishyaka ishema ryo ridakora politike yaryo ku giti cyayo tugashyira ingufu nyinshi muri guverinoma kugira ngo dusuruture ishyaka ryacu aho niho rero byageze tudesida ko akomunakora abantu bose bari babyumvikanagaho harimo na Thomas ko twebwe twakomezanya ishyaka hanyuma guverinoma nayo igakomeza ku bundi buryo bwayo kubera ko akenshi na kenshi abarwanashyaka twa dufite hirya no hino batatu tutashoboraga kubajera ngo tujere na guverinoma ame mutako twabaga dufite ngo ufite ministeri ugomba gukora ibintu binibi hanyuma ukajya kujera nanone n'abarwanashyaka ku rundi ruhande n'inshingano za mu ishyaka byatumaga nyine habaho gukora defo byabaga ari nko gukora akazi inshuro ebyiri cyangwa se kuvangavanga ibintu abantu ntibasobanukirwe ubwo niho habayeho kuba abantu bagabanisha inshingano bamwe bajya muri guverinoma abandi dukora turi muri ishyaka ishema turaryubaka strukture zayo turazisubiramo dukomeza activite zayo nk'uko bisanzwe ariko kuva harabayeho igikorwa cyo gutora umukandida uzaduhagararira mu matora nyine muri mu 2024 habayeho nko kutumvikana ku byavuye mu matora habaho ikintu kimeze nko kutumva ibyabaye nibwo bamwe bagiye ntibagaruka kuba active mu ishyaka ishema tubifata nk'aho wenda ari nko kwigumura ku ishyaka ishema kuko ko batumvaga neza batemeraga neza ibyavuye mu matora malgré ko ayo matora bari bayaparticipyemo ariko twumva ko ari ibintu bisanzwe niba wenda bo batumva ko ibintu byagenda gutyo ko bari free yo kugenda bagakora ubundi buryo bwabo ko ariko tukumva ko ari atari ya demokarasi twize cyangwa twigisha ko ubundi muri demokarasi nk'uko amatora yari ya mbere yari yabaye abatarabyiyumvagamo bakashyira hamwe n'abandi bakajyana ishyaka ishema mu matora n'ubwo bwose ritashoboye kugerayo twumva ko ari byiza ko n'abandi batiyumvishe mu myanzuro y'amatora bagombye nabo gufata guheka ishyaka bagaharanira inyungu rusange z'ishyaka n'inyungu z'abanyarwanda hanyuma mu yindi okazio bakongera bakiyamamaza cyangwa se bakongera ni demokarasi yo mu ishyaka nyine itarashimishije bamwe ubwo bivamo ko bamwe bihitiramo kwigira muri guverinoma bagacukubira n'ishyaka maregere ko bahoraga nta nama n'imwe batigeze batumirwamo kuko ntibigeze bashyirwa hanze y'ishyaka bahoraga batumirwa mu nama byaba ngombwa bakazizamo bamwe abandi ntibazizemo ariko kugeza icyo gihe kuba icyo gihe nabwo imikoranire y'ishyaka ishema na guverinoma yajemo igitotsi ntabwo mu by'ukuri twari tugikorana na busa nta ngufu twari tugifite ntabwo nta ku byaberaga mu ishyaka ishema nta ruhare twabaga tubifitemo ntabwo navuga ingufu ko nazo twashizemo ahubwo nta ruhare twari tubifitemo ibyo twabazwa nka komite nyobozi cyangwa se executive y'ishyaka ishema yakoraga exclusivement ibijyanye na gahunda z'ishyaka aribyo kwitegura kujya mu Rwanda kujera structure y'ishyaka kujera abarwanashyaka n'ibindi ibintu byose bigirebana n'ishyaka murakoze cyane mbere yuko nkomeza ndabona hari abantu badukurikiye batekereza ko hari reka nsome ibitekerezo byabo bike
kwa Clementine Mahoro aravuga ati boneri namwe ntimugakabye ngo mushakire ibibazo aho bitari birumvikana ko madame Claire Kansinge ariwe ugomba guhagararira ishyaka ishema kuko ariwe president waryo witwa Serif Way akavuga ati c'est moi le fondateur de ce parti c'est pourquoi c'est moi qui va vous représenter dans les élections de 2024 ati je suis le candidat désigné wewe n'umukomedie n'umwe aribo gusetsa Clementine Mahoro ati president Thomas Nahimana ni umukandida wigenga kuba yaba umunyamuryango usanzwe wa ishema ishyaka ishema ntibyamubuza kwiyamamaza ahantu ishyaka ishema ari bashi bantu ishyaka ishema ngo nibashishoze uyu odile we aravuga ati Kansinge ko ishyaka rya ingabire banze kuryandika niki kikwemeza ko iryanyu rizandikwa arakomeza avuga ati ese ko wowe na padiri mwembi muzagenda kwiyamamaza ninde ninde muri mwe uzandikisha ishyaka ati none se ntubona ko ibyo murimo ari bimwe bita insane doing the same thing over and expect different ya gukora ibintu bimwe ugategereza ko uzabona iruzirita itandukanye okay ingabire ntacyahindutse ingabire ishema Diane Rwigara mwene data sofa ntacyahindutse urumva ibitekerezo abantu bari gutanga ariko ntekereza ko wenda nk'uyu wavuze mbere ntabwo tuvuga ko ntabwo turimo gukabya turimo kugira ngo abantu basobanukirwe sinzi rero wenda mbere yuko wenda nagira ikindi nababaza izi komantere niba hari icyo mwazivugaho izo komantere ni nyine ni icyerekana ko twabyumvishe neza ko twihutiye nyine kuvana confusion mu banyarwanda urumva harimo confusion nyinshi cyane haruvuga uti ni umukandida wi libre ntabwo byamubuza kuba mwishema ntabwo waba mwishema ngo kanguna none ubu umukandida libre ibyo ntibishoboka harimo confusion y'abantu bafitiye confusion n'ukuvuga ko niba ishaka ritanze umukandida urajya inyuma y'umukandida cyangwa se ubwo ntukiri muri ishyaka urashinga ishyaka ryawe cyangwa se uw'umukandida libre ku giti cyawe nta ibyo byose biremewe ariko ntago byombi bishobora ntago ishyaka ishema rishobora kuvamo abantu babiri ngo ntago byaba ari ibintu bisanzwe kuri mwebwe muravuga muti niba padiri Nahimana agiye ku mukandida wigenga nasezere ku mugaragaro mu ishyaka ishema none tumenye ko agiye yigenga nyine nibyo ngibyo oya ntabwo ari ukubivuga ni byabaye kubera ko niba kuko icyari kuba cyiza wenda ni uko ari kuba yanditse ibaruwa akasezera hanyuma yamara gusezera akiyamamaza ibyo birumvikana ni ibintu umuntu wese afite uburenganzira bwo kwiyamamaza ariko kuba ko atabikoze twebwe twahise tuinterpreta ko yasezeye kuko nta bundi buryo bwe ko amategeko nawe arayazi mu ishyaka ishema kame ni umufondateri ari muri 12 personnes n'abantu 12 bayubatse arayazi baya confuse aya mategeko arayazi ni ukuvuga ko we yavuye gutanga kandidature ni ukuvuga ko atakiri mu ishyaka ishema icyo twebwe twakoze ni ugukora umuntu gutanga umucyo urumva nk'uko commentaires ziri kubivuga harimo abantu badasobanukiwe neza ukuntu ibintu bifunksiona ntago nibaza ko ari bigoye nibyo rwose ariko byaba bibabaje ko twagwa muri ya mvugo Paul Kagame yavuze isanane kuba abantu bakagombye gushyira hamwe akaba noneho mugiye kuba abakandida babiri bahanganye ntabwo nzi muri kino gihe cy'umuntu yabwira abanyarwanda cyangwa se iyo ni politiki ariko abanyarwanda bagomba kumva ko ari politiki ntabwo turi muri dawuri mu ijuru ndakuramutsa Maria ni politike muri politike waho ubwisanzure buri niko abantu bagomba kureagisa ibintu bigomba guhinduka niba hari ibintu abantu batumvikanyeho bikagira ku munota wa nyuma ko batabyumvikanaho ntago abantu bagomba guceceka turi abatari fana ka memo sino tuzatwabira nk'abantu muri FPL bakonse bubatse Kagame
kubaka Kagame kwa kwenda umuntu akabona akora ibintu mukaba mutabishaka ni mutabikunze mugakomeza mugaceceka kandi mbona ko harimo amakosa ni mubi ni ubikosore hakiri kare nibyo byubaka abantu b'abadiktateri cyangwa bikubaka abantu bakaza baka ayo makosa bakaza bakayakoreshaho niyo mpamvu abanyarwanda bagomba kumako politike ni kimeze ntabo abantu ibintu birabiriforma bikideforma bikigira kandi n'umu politisien nawe akamenya ko inyuma ye hari abantu bamureba ko agomba kwitwara neza kugira ngo abe intangarugero ntabo twaje n'umunyapolitike wari wese uko yakabaye tutabanze kureba seveye ngo tuye ni uwo muntu ari umuntu ukurikiza amategeko ufite principe nziza ufite iki ifo ko abanyarwanda bakanguka bakava mu miteto yo kuvuga ngo wango ngo mugiye gusubiranamo niba se mudasubiranyemo FPL yarabitweretse kandi abayibayemo bahora babivuga bavuga ati banyarwanda banyarwanda twagomeje kurebera turebera kugeza igihe Kagame yabigize ibyo byose akagira ingufu yarangiza bose akatugeza aho tugejeje aho ngaho rero ntitukarebera abanyapolitike ngo turebe amakosa yabo ngo nuko duhanganye na FPL inkotanyi ngo dukomeze tubareke bagende hanyuma umunsi bagize ingufu z'umurengera bazazi dukoreshe baturangiza nibyo abanyarwanda bagomba kumva kubara kuko kuba turi muri sirago ntago bibuza abantu screening abapolitisiye mukabareba mukabwira no ibi ntago bigenda kuko emomandone ibi bibefeli zavaho hajeho abandi bantu nimwiro turi abantu bagiye bameze nk'abo batwavanyeho ntawo tuzaba tuvuye ntawo tuzaba tugiye tugana ku musozo madamu Kansinge mu kigani nako muri iri yabarwa muravuga muti Padiri Thomas Nahimana ntabwo akiri umutari pfana ni ukuvuga ko mwamwirukanye mu ishyaka bimeze bite ntabwo ariko twamwirukanye niwe wavuye mu ishyaka ishema ni automatic kuba ko atadusezeyeho ariko kiyamamaza nk'undi mukandida ntabwo ari umukandida w'ishyaka ishema ry'u Rwanda nuva ko we atemera ibya umukandida w'ishyaka ishema ry'u Rwanda ntabwo ariko twamwirukanye niwe wagiye automatic ishyaka ishema ry'u Rwanda amategeko yaryo wagiye ntabwo ayobewe ayo mategeko arayazi oya ari kuza akabitubwira mbere cyangwa akabikora directement gutyo twe niko twabifashe ntago ari uko twamwirukanye niwe wagiye ntago uretse ko nta gishya kirimo mu bayoboke b'ishyaka ishema ry'u Rwanda cyangwa muri executive ishyaka ishema ry'u Rwanda na nyobozi kuko amaze imyaka irenga ibiri atagaragara atari mu bikorwa ntago nta gikuba cyacitse ndibaza okay. Noneho ndagira ngo dusoza mugire icyo mubwira abanyarwanda ari abari hanze y'igihugu ndetse nabiteguye kuzabakira mu gihugu kuko amakuru nuko bigaragara mufite abantu benshi babashigikiye haba mu gihugu haba no hanze gusa uretse inzitizi nyine dukunda kuvuga z'ubutegetsi buriho ariko niki mwabwira noneho abanyarwanda aho bari hose kino nabwira abanyarwanda nuko twagombye kwiyemansipa mu bitekerezo tuve mu bihugu by'ubucakara byo kumva ko abantu bazahora bahakwa kuri kanaka bagira gutya ducane ku maso nkuko bakunda kubivuga tu screening abapolitisiye bacu tubarebe turebe ni bantu ki kandi twitegure ko amahoro azagaruka mu gihugu cyangwa ubwumvikane cyangwa igihugu kizagenda neza ari uko abaturage bashoboye kwishyiriraho abayobozi binyuze mu kubatora niba tutarashobora gushyira abayobozi tunyize kubatukura mu matora ntabwo bazahora badusenyera bazaza badusenyere duceceke tubure uko tubigenza hari abantu barimo gusenyerwa ubu ngubu kandi ejo bundi bari barimo kuvota Kagame ntibashobora kujya kumbwira ati waradusenyeye kuko amatora yabo nta kintu yaravuze bashoboraga kutamu ntibashobora no kuvuga ngo ejo bundi ngo ntuzagutora kwera uburyo ubutegetsi buriho abo badepite ntibashobora kubavugira kuko ntibabatoye izo nzego z'ibanze ntabwo aribo zikorera abazishyizeho ababanomye aho rero niho mbwira abanyarwanda muhaguruke twebwe abatarifana twiyemeje ko gahunda yacu ari ugutangurira abanyarwanda kuva mu bintu by'ubucakara mu mutwe mu bintu byo kumva ko hari ababishoboye bo batabishoboye mu bintu byo guhara mu makimbirane atambaye agaciro ko igihugu cy'u Rwanda ari igihugu cyacu
ko dugomba guharanira ko hakubakwa ubuyobozi hakubakwa demokarasi abantu bakajya babonera abaturage nyine bakishyira ubwo butegetsi kugira ngo hato uzakora amakosa ajye avaho hajyeho abandi kandi babone n'igihe cyo kuba bamuvanaho hakiri kare ibintu bitaragera kure nk'uko urambaza ati urabwira icyo abanyarwanda bwa nimuhaguruke nimukanguke mudushyigikire mu matora turegerageze gutera intambwe ya mbere kuko nibwo bwa mbere haba habayeho ubutegetsi bunyuze mu nzira y'amahoro turebe ukuntu natwe nk'abanyarwanda igihugu cy'u Rwanda nibaza n'icyo ubugana n'ibintu bisigaye bitarajya mu matora bitarahinduranya ubutegetsi mu buryo bw'amahoro. Yeah, murakoze cyane madamu Kansinge, turabashimiye kandi dushimiye n'abadukurikiye n'ibitekerezo bari gutanga ibyaribyo byose. Turacyari kumwe kugeza mu 2024, turizera ko tuzongera wenda kubakira, ariko by'umwihariko tukaba dukomeje kubifuriza isha n'ihirwe mu byo mukora kandi mukorera abanyarwanda, cyane cyane ko mwabyitangiye hashize igihe kirekire. Murakoze cyane, turabashimiye. Ndabashimiye namwe kuba mwantumiye, kandi mukomeze mujye mudushaka, mukomeze mukora akazi keza ko kuganiriza abanyarwanda no kubagezaho ibitekerezo, kubahuza mu bitekerezo binyo.